mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako mbore kuri ako kanya nari mfashe ariko kandi ndahari turi kumwe ndagira ngo tuganire ariko kandi ntibagiwe ko ejo hari ubutumwa nababwiye ko ngomba kubasomera bakunzi bamako mwese ndabaramukije muherere yose ikindi ndamukije nababandi bibaza ko wenda se ntacyo twagera nta n'icyo twakora ariko kandi ikibazo imbaraga zose n'ibibazo byose n'ibisubizo byose biri mu maboko y'abanyarwanda ahubwo nuko akenshi tubona ibisangana byose tukanya ngo ni zahabu ubundi tugatakara nyine nta kundi mfite udukuru twinshi cyane ariko kandi uyu munsi hari amakuru nabonye avuga ko ngo mu Rwanda bagiye bari kuburura abantu bafite imyaka 18 ngo bazatorere kuri ubuhinga bwa none simbizi nano muri Amerika nibijya bikundishana ku ijana abikorwa n'abaki ariko mu Rwanda aho ngo bazatorera kuri telefone ubwo rero simbizi nibagerageze sinzi icyo bari gutinya ariko kandi ayo matora nayo no kurangaza ikibazo turakizi n'inama ngo ntizikiba imbona nk'ubone aho bavuga ikinyarwanda cyangwa igiswahili ibyo ngibyo murabindusha kubimenya ikindi rero hari ubutumwa ejo nkuko nabibabwiye muri Mozambique hari umugabo nyine bita Siriyake udashaka ko ngo bamukorera iruhande makuru nabonye nuko iryo duka ari yarigurishije umuntu niba yitwa Pierre niba yitwa nde murantunga nshobora kwibeshya ariko kandi ryari duka rya Siriyake noneho arigurisha undi muntu wo mu Bubiligi ni umunyarwanda ngira ngo uwo muntu nyine araza agura ibicuruzwa nuko ariko inzu akaba ari umwe n'igihugu muri Mozambique ni kwa kunshwa kodesha ahantu ugashyiramo ibicuruzwa nuko arariranguza muzika ibyo bintu bibaho mu bucuruzi ibyo nibisanzwe noneho rero iduka rigurisha uwo muntu wo muri iyi minsi aravuga ati jyewe ntabwo nshaka gukomeza gukora hano muri Mozambique nshaka kwisubira mu Bubiligi Siriyake mpa amafaranga Siriyake rero umunsi wo gutanga amafaranga ntiyayatanga ahubwo akomeza kurerega wa wundi rero ushaka kwisubira mu Bubiligi cyangwa se utagishaka gukora aho ngaho arategereza ku munota wa nyuma abona no senti rero aravuga ati reka mbigure aragura amaze kugura mu gaciro k'amafaranga ya hariya Siriyake abyumvise ati reka dati ntabwo ushobora kuncururiza iruhande kirazira sinzi impamvu rero niba ari umutego wenda se yari yateze mu bucuruzi agira ati reka mbanze muhombye nta wundi muntu arabuze kubona noneho mbigure make cyangwa se afite impamvu zindi ziwe ntumbaze icyaje kugaragara rero ni kimwe nuko ahubwo abangamiye wa wundi wari guza ati nge ntuncururiza iruhande iyo nzu siye ibicuruzwa sibye ariko ntuncu mumbwire namwe aratinya iki arikanga iki
arikanga iki reka rero mbasomere inkuru kandi ziko mwese benshi cyane mwayibonye ndagira ngo nyine nyibasomere ubundi inkomeze ku kiganiro cyanjye cy'uyu munsi iragira iti ni mutabara abandi mutange kumazi ndagira nti abari hafi ni mutabare kandi mutange kumazi dore Maputo byadogeye mu gihe bamwe bahaye banyaganwa mu gihe bamwe bahaye abanyaganwa bijyana mu buhake bwa karinga itamirijwe ibishahu bya bakurambere babo abahutu b'impunzi ziba Maputo amazi azigeze mu rukenyerero babuze bacira nayo bamira kuko ambasaderi niko bisanzwe abageze kuguce ngo umuhutu udashaka gukorana na ambasade ni yimuke ave muri Mozambique inzira z'ikigendo hagataho niko umuhutu witwa Siri yake umwerutse kumena ikirahure cy'imodoka ye akabeshya ngo yatewe muzi ko iyo video nigeze kwitambutsa kansaba ngo ninyivaneho simbizi niba rwabyikoreye ariko impamvu ni nyinshi cyane akomeje kwigaragaza nk'imfizi rugeyo imwe izindi zishoka ibyagiye yagize atya afata umusore w'umuhutu ukiri na muto witwa Nosene baturanye mu mujyi wa Zimpetu bakora akazi kamwe k'ubushabitsi mu binyobwa bisembuye uyu Nosene agize atya agura iduka ry'undi mushabitsi nawe w'umunyarwanda wari ubangikanye na Siriyaki ugurisha yishyuwe amafaranga ye kuwa 24/3/2022 bivugwa ko mbere yo kugurisha na Nosene yabanje kubwirwa si yake ngo amugurire undi akamubwira ko nta gahunda yabyo afite uwitwa Nosene amaze kwishyura si yake yahise amera amababa arasizora ngo ntabwo ashaka ko Nosene amukorera iruhande nashaka ko babangikana ubwo Nosene nyine ni umucuruzi kandi ashobora kuba amurusha strategi zo kwakira abakiriye cyangwa se wa mugane iyo umuntu agucuruje iruhande hano muri Amerika ni byiza mubona abakiriye iwacu rero ushaka gucuruza wenyine niho bitandukanye ngo niba mucuruzi bitenge mukora muri karitsiye imwe hari n'igihe uvuga ati uko ufite abakiriye wowe bibi bitenge cyangwa se biyi myenda bizi nkweto reka nguwe ku byanjye uncururiza aho ngaho nawe umperezi ibyawe gucuruza hano niko bakora ntabwo ari ukuba ngo ngugiye kunguugiza ishyari ahubwo iyo mwegeranye biba byiza ikibazo kirakomeye kuko Siri yake yabujije uwaguze gufungura ngo acuruze ibicuruzwa bye hajemo na bene inzu ntibyoroshye nimudatabara ngo mufashe abarengana bigishoboka amaherezo azaba yahe biragaragara ko urugomo ubujura ubugome n'amashyari biri mu mpunzi z'abanyarwanda biri mu bibazo bikomeye bituma buri gihe ibibazo by'impunzi bidashira ni ukuri iyi nkuru rwose ihuje n'ubushake bw'ikiganiro cyane uko bigaragara ni uko Siri yake yiteguye gukora icyo ari cyo cyose ariko uyu musore Nosene ntamuhagarare iruhande amakuru ava muri karitsiye komerisiyari ya Kigali aho Siri yake yacururije nuko no kwicisha umuntu nk'uwo ubapfa amafaranga atabitinye muratabare kandi mutange kumazi impunzi z'abahutu b'Imaputo zigiye kumarana yari nyiramakangaza wo kuri mwogo nange ntimutahe imbeho kuruje okay saba murakoze rero kandi murumva ko ubutumwa nagomba kubasomera ejo ariko kandi ejo mu kiganiro nagize hari umuntu wari kumpegeza amakuru ya Nosene na Siri yake kuri telefone ubwo haza mwandi ma telefone bangombwa ko ibintu ari buze kubikora ariko kandi uwo muntu ikiganiro nari yampamagaye ndi mu kiganiro nari nteguye nari narikodinze mbimusabye arambwira ati rwose oya ntucishe y'amajwi ibyo rero nibyo kuko umuntu akubwiye ati ntiwibeshye ntabwo ushobora agutambutsa amajwi y'umuntu yabigusabye cyangwa se atakubwiye tuyahindura ubwo rero abinsabye numvise ko ntashaka kumuteranya none Nosene cyangwa muteranye n'Osiri yake bivanye nuko ari umuntu uzi ibyabaye byose neza ikindi nuko naje kugerageza gushaka Nosene ntabwo twavuganye neza tuzavugana ariko kandi hari amakuru make mbifiteho sinzi ikibazo rero niba Siri yake afite ikibazo ati Nosene uyu nguyu ashobora kuba atari intore nyayo
Intore zizaza noneho ajya avuga amagambo ibintu nk'ibyo ngibyo ntumbaze ni ibitekerezo byanjye ntabwo mbimushinjije ariko ayo ni ya makenga duhorana mu buzima bwacu bwa buri munsi nuko rero ati uwari uwanjye yarananiye aha ngaha ndagira ngo mbabwize ukuri ko nta muntu ndi gucyurira nta n'undi kubwira ariko kandi ndabwira uwari we wese ndagira ngo mbabwize ukuri ko ngize iminsi mfite agahinda gakomeye cyane ariko kandi ni ibisanzwe mfite agahinda gakomeye cyane ku buryo nanababwiye ko ndi kwitegura nyine gutunganya studio yanjye nyine ngo iyo umuziki nge nkuraho ibiganiro gake gake ariko kandi nkora umuziki ko ngomba kuwukora mfite indirimbo zanditse mutwe ziri nk'ibihumbi nzakina wenda se abatekinisiye ariko kandi ntajya gutira studio ibyo bintu narabibabwiye kandi nabirwaye imyaka hanyuma rero ikindi nuko ntabwo nshobora guta urugamba ndiho ntabwo nshobora guta urugamba ndiho bagiye banyandikira ngo sinzi tujya tajya uririmba indirimbo z'urukundo ntabwo ari uko makunda akunda nzi no gukundwa akazi ariko hari ibintu bidashobora gushyira imbere hari ibintu bidashobora gushyira imbere kubera akababaro n'agahinda ngira kutagira ubwisanzure kwanza niyo icyo kintu cyonyine ndwaye nta bindi bintu bindi naho ubundi mu bantu barya njoyi nanjye ndimo ubwo rero ndagira ngo mbabwize interuro wenda se mbabwize interuro isobetse cyangwa se yumvikana y'umutwe ikiganiro iragira iti dukenyereye ku nzigo n'inzika ntabwo dushobora gutaha iwacu nicyo kibazo cyagiye kibaho hari abantu bafite inzigo n'inzika abantu bafite inzigo n'inzika hari abantu bafite baheranywe n'amateka hari abantu bafite n'inzangano zabo ku giti cyabo hari abantu nabo badashobora gushyira hamwe gece akora mu bantu bashobora kugira inzigo nshobora kuba ndimo ariko ngo aho kwe ngo nkomeze inzigo ahubwo nkata umubano niko nteye ntibikomeze binjya mu mutwe ngo nkomeze ntekereza ibyo bintu mbe nategeza no kwica umuntu cyangwa kumugirira nabi cyangwa ngo mbyine kubera ko uwo dufitanye ikibazo ahuye n'ibyago ibyo ngibyo ntabwo bimbaho ahubwo ikintu nkora jewe silence yanjye narabivuze ndaceceka ngo nkomeze interane amagambo n'umuntu indirimbo natangije nimbo natangije ati aho wasohotse wigendera wasize ibikomere byinshi cyane ntabwo ngiye kurya iminwa ahandi kuvuga maze kwitegereza ibiganiro bigeze kuri bitatu bine bikomeye cyane madamu ahangana na Nahimana Thomas perezida padiri bahangana kandi nkabona ko ari gukoresha amagambo akomeye cyane amagambo mu by'ukuri atarimo ko wenda se banaturanye ari nk'osiri ya kinano senti baba baramaze gutamika n'iki cyangwa bararasanye hano muri Amerika kubera iki ndibaza nkavuga nti kubera iki izi mbaraga zikomeye cyane gutya zingana uko zo kuba madamu yakubahuka perezida padiri Nahimana niba ari n'ibyo bashwanye niba ari amasezerano bagiranye ntibikunde ariko akaba akoresha izindi mvugo zitari zikwiye gukoreshwa imvugo zikomeye cyane mbona ko zitarimo kubahana no kwiyubaha kandi zishobora gutuma abantu bateshuka ku rugamba bariho benshi mwajya mwumva ngo simvuga kuri madamu ya njye ntabwo mvuga kuri madamu kugira ngo wenda se ngo ntantuke ngo ntagire gute yagiye ibyo ngibyo n'utuntu duto cyane duciriritse ni politiki iciriritse ntoya kuri njyewe ahubwo ndibaza kubera iki izi mbaraga nasubiye inyuma ndeba mu bindi biganiro ndeba ibiganiro bindi yagiye akora kuri FPR nkabona ko harimo ibiganiro bikakaye ariko noneho hari amagambo akomeye cyane amagambo ubona ko arimo imbaraga amagambo ubonamo ko harimo ikintu nigeze no kubivuga ariko nkavuga nti jyewe izi mbaraga ziratatanye twibuke neza ni abaswahili baravuga ngo umoja ni nguvu utengana ni udhaifu matengano ni udhaifu kubera iki ntabwo izi mbaraga ziri gukoreshwa hibasirwa umuntu yibasira undi zizagaruka kirazira kubera ko zisiga zangije psychologically cyangwa se mu mitekerereze zirangiza bigatuma ikindi ndetse zikaba na gate zikaba n'urukuta rw'ikindi kintu ari kuzatekereza cyangwa ari kuzavuga kubera ko hari irindi jambo wasize inyuma ibi bintu birakomeye ibintu ntabwo biri kunshimisha mu by'ukuri yenda abona ko abantu wenda se bamwe baravuze ngo abantu bari gushaka ama views for iyo ndababwiza ukuri ko views zatuma nza hano nje kugira ngo nibasire umuntu kubera ko wenda se umujinya cyangwa se inzika n'inzigo dufitanye akaba ari byo binzana hano iyo sheni yazima burundu
ndumva rero akenshi ari gihe njya nkoresha imvugo ijyanye n'amarenga mutima nta rwango urimo kandi akenshi mba numva ntasinzira ntagarutse inyuma ngo mvuye ngo sorry cyangwa se mumbabarire ibyo ngibyo bimbaho niko nteye ikindi giye nanze ikintu mba nyanze mvuze ngo nanze ikintu nkaba ngo ndacyanze ubwo mba mbyanze nyine nuko nicyo kibazo niyo defo yanjye mba mbyanze burundu ya nubwo rero ikintu navugaga navuga nti kubera iki aba bantu bahura bwa mbere nuko president Nahimana yabonyemo ko mukankiko ari umuntu ushoboye kandi mu revolutionnaire mu byukuri nibyo ariko akakanya ntabwo mbabeshya Nahimana nawe hari ahantu yakoze ikosa rikomeye cyane atwarwa n'amarangamutima cyangwa se yabitekereje yabigambiriye hari amagambo yakoresheje atameshe ndabane uko byagenda kose no ibi ntabwo ari byose ntabwo ari imvugo y'umuntu w'umuprezida ariko abanyafrika murabizi bameze nka Trump ko Trump nkabamwemera kubera ko avuga ikintu muri ku mutima noneho rero ntabwo ari wowe wenyine twari twumva imvugo za Kagame atuka abantu bajye twumva imvugo z'abandi z'abandi bategetsi hari no uherutse kuvuga ko abahuta ari imbeba ibyo ngibyo sinzi impamvu abanyarwanda bateye kuri ariko biterwa nuko abantu amateka n'imico y'abantu ufiteye ariko ntabwo ari ibintu byakagombye kuturanga noneho rero ibyo ntabwo nabitindaho cyane ariko mwumve iki kintu kirakomeye iki kintu muzi wacyo nigeze kukivuga ndabane je bintu ntabwo nzabigaruka mu byukuri nzabigarukaho kubera iki dushobora kuba imbohe z'amateka yacu nk'ubu twese turi imfubyi ku mateka y'abanyarwanda abanyarwanda ni imfubyi ku mateka kubera ko hari imfubyi kuri Kayibanda abanyarwanda bose wabyemera utabyemera twese turi imfubyi kuri Kayibanda kuko twamubuze akaba ari umubyeyi washoboye kuvana igihugu nawe bari bari kumwe mu menyo y'ingoma ya cyami yagarutse ubu ngubu narebabwiye ko u Rwanda rwabonye bene rwo ni ingoma ya cyami yagarutse kwicara ku mutwe w'abanyarwanda noneho abandi babi mfubyi kubabyeyi bombi je bi niko nabifashe nyo filozofi nabihaye abana bashobora kwiyumvamo nyina gusa ntibiyumvemo se Isaka aba yari asanzwe ahondagura nyina kuko afite n'undi cyapapa n'ubwo cyapfa ntacyo bivuze ari byo bya bindi bavuga kuri habyara imana ariko kandi abandi twabaye imfubyi kuri habyara imana kubera iki habyara imana adashobora kwibagirana nubwo yakoze igikorwa gituma benshi cyane bazinukwa nuko habyara imana amahoro aherutse ayo duherutse hazagira ubihakana ko ataraye habyara imana icyo niyo mpamvu tudashobora kukwirengagiza ibintu byose ngo tuvuge ngo ubwo umuntu yakoze kiriya ngo ibindi byose ni zero ya hari imfubyi ziyumvamo mama ariwe Kayibanda hari n'imfubyi ziyumvamo papa hari n'iziyumvamo umubyi ababyeyi bombe kavuga ati ko byagenda kose bose barababye n'ubaba ya makosa aho niwe mpagaze makosa inzongere kugira ikindi kintu ngo wenda asagira umuntu unyibeshaho ngo jyewe ngo nshobora ko ya siko biri nababwiye neza ko kuri ibyo bintu rwose simbabeshye hashobora kuba harimo imico mibi yagaragaye kuri uruhande n'imico myizagare kuri uruhande ariko kandi ntabwo twaba imbohe z'amateka ngo igihugu ntigikomeze igihugu kigomba gukomeza ubu hari izindi mfubyi zabaye imfubyi za Kagame simbabeshye ubu imfubyi zimaze kuba ebyiri cyangwa eshatu cyangwa imwe ariko ati jyewe ari habyara imana ari Kagame wose simbibonamo jyewe ndi imfubyi ya habyara imana ndi imfubyi ya Kayibanda ariko ati jyewe ari Kayibanda na habyara imana je mbibonamo ndi imfubyi yabo babyeyi bombi hari n'uvuga ati jyewe mbaye imfubyi kuri aba batatu cyangwa se mbaye imfubyi kuri Kagame gusa ibyo ngibyo ndabyumva ariko ikibazo dufite aka kanya abanyarwanda ikintu bakeneye ko ntabwo ari ugusubira hari inyuma ngibi ibintu byashenye ubumwe mbabwiza ukuri bikomeje uku tutibutse wa mugani wa musaza wavuze ati bana banjye basore muze aribo batwebwe tuvuga ngo hari ibyo tugiye gukora ngo turi buze dufite umuti muze mbereke muvune utudukoni dutatu yafashe imyeye arayiboheranya dukoni dutatu ati ngaho rero ni muze mutuvune abasore bajyaho nk'uko twirirwa twitakuma bajyaho
bajyaho birabana ni musaza ati banzu bitandukanye dore no kubabigira avuna kamwe kwiva avuriya kandi kwiva ahubwo twebwe wa mweyo ni ugiye cyangwa se twabikonita tugiye kutuvunagura twebwe ahubwo nitwe turi kuvunagurika umwe umwe ajya hariya undi ajya hariya undi ajya hariya twerekana ko hari ibyo turushanya ntabyo nta n'umushoboye keretse dushyize hamwe nta n'umushoboye ndumva rero icyo kintu rwose ntabwo kiri kungwa neza muri iyi minsi nkurikije uburyo abantu bari gushaka impinduka bayishakamo ntabwo ushobora gushaka impinduka ukenyere kushya ari cyangwa kunzi cyangwa urwango ku marangamutima atajyanye n'ubumuntu ntibishoboka uko waba umeze kose ntibishoboka hari igihe habaho kwirengagiza bimwe ukabyirengagiza kugira ngo ejo hazaza habe heza hari igihe habaho kubabarira cyangwa indi kizito basabye hari igihe habamo ubumuntu hakabamo ikinyabupfura ibyo byose hari igihe bitunanira ariko kandi icyo nifurizaga abanyarwanda nuko icyo nifuriza abanyarwanda nuko umuntu wese uvuga ngo ari muri impinduka nabanza arebere kubatambutsa abantu bamaze kuzira ibi bintu urebe icyo baharaniraga urebe uko bari bitwaye noneho nusanga koko ibyo urimo hari icyo birusha ibyo bari barimo uvuga utirika nkomeza nusanga uri inyuma yabo ubyihorere murakoze ntabwo mbatindiye kuko murabizi neza ntabwo ngikunda ibiganiro birebire mfite byinshi cyane ndi kwiga mfite byinshi ndi guhingura mfite byinshi binsumbirije amatelefoni ya buri munsi n'ubutumwa bwa buri munsi n'imitekerereze yanjye ya buri munsi murakoze rero mugira amahoro y'Imana umukunzi wanyu mako ubwo tuzongera nawe gutaha